Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. See my hand, they go inside this place. Uruzi ni rwo rusengero kandi iri ni urusengero. Yego rwose. Itova baradara ninoza tamani topava. Umuryango wo ku rusengero hariho ijya mukuru, nta kuntu twagenda nkahita nkakugurira ukinjira ugafite. Mu rusengero se kandi? Ngota. Zitokaya nanazo pa minitoza sayasi kamenitoza yasi. Vuga gake, vuga gake hose. Utavadatisota urinde wowe utegeka umwuka w'Imana ukagomba kuvuga icapa menitoza sayasi kugira ngo ibagirire neza. Umva ko Imana ishize, Imana irangiye. Muri babiri mwebwe, ko muri babiri mwebwe, Imana irambwiye ngo muhite mutange ituro gisha, musohoke mujye kumvikana ituro muraha. Imana ibagirire neza. Urabyemera? Hmm? Urabyemera? Iby'umwuka gutegeka byose ubikora. Umwuka arambwiye ngo kuramo imyenda yose, numara gukuramo imyenda yose ujye mu buriri uryame, mwuka njya gukora urugo. Urashize noneho. Ntangiye gusomesha ugutwi koko mana. Se kandi igeze ahangaha gute ko naherukaga kuwuzuye ra eba inzoga yanjye kandi nayimenye. Masi, ariko uyu yapfuye, ese uyu uko yabaye utya ye mugabo? Ntabwo uzi gahunda dufitanye. Yego masene, si wabyibagiwe? Haguruka. Yego masene, si ubwo wibagiwe ibintu twavuganye? Cyo haguruka, haguruka nyine. Ego, cyo haguruka tujye gusenga. Ego masene, si ubu ndakugezayo. Ego. Mada, nubwo uri kunywesha burana, ugiye hehe aka Ese ntabwo twavuganye ko turajya gusenga? Ni mama y'Imana. Ujya gusenga? Wewe. Babiri kangaho mbona njyewe njya mu misa. Ndetse ubu ntabwo urakizwa? Ni mama y'Imana, tugenda ujye gusenga. So. Ibi ni ibiki? Ni ugunge. Ego mase, ntacyo, ntabwo Wowe ujya gusenga, nayigusubiza. jya gusenga wowe uransanga ahangaha. Oya da, sindagusiga, tugende. None se njyewe kandi nanjye njya gusenga nza guca ameza gutya umuntu? Ntaco ubwo nge nsute ahubwo barampamagaye ngo wapfuye. Ntacyo, tujya gusenga, ni mama y'Imana. Ibintu nza kujyana Ego njyewe. mase, ubu Zana soma, zana soma. Ntacyo, somaho. Wa nta kuntu se wagenda njyewe nkaza kugusanga imbere? Genda myego, wamera neza utamirika ibibi. Ntabwo uzi ko umugongo umaze gucikamo sha, eh? Ego masa, nese ubwo ugiye kwicara? Kanze kanze. Ubu ndamugezayo wa mana we, nese nta Ntabwo kuntu. nagenda ntari nuzuza akariro. Oya. Jya nyaruka ku muhanda ubwire mugenama kandi. Oya ntacyo, tugende ubwo ndakagura tugeze ku uwo muryango. Ni mama y'Imana, cyo haguruka. Ni mama y'Imana, nanjye ntabwo nava ahangaha ntaruzuza igifu. Kandi ubwo watuma nkureka, ni mama y'Imana. Nigenda. Si wagiye ku kabari uri kuvuga ko uraza tukajya gusenga? Muragenda unsengera. Cyo ntacyo, haguruka. Gifite ibiro nk'iby'ikigurube, ni mama y'Imana, cyo haguruka. None se haya ngo ugiye gusenga? Ngiye gusenga. Muri ayo masengesho ni igiki cyunguka kugira ngo none se urabona umuntu arapfa kujya gusenga Rero hamwe n'umuryango wo ku rusengero hariho ijya mukuru, nta kuntu twagenda nkahita nkakugurira ukinjira ugafite. Mu rusengero se kandi? Ngota. Nta kuntu se wagenda njyewe kurasanga mwishije? Oya oya, nasize neza, ntacyo, tugende. Ibintu byo gusenga rero ku gahato, Imana ntabwo ijya ibyemera. Irabyemeraga, kandi ariyo yambwiye ngo tujyane ho gigenda. Jyana gake. Tugende. Jyana gake, umugongo udaturika nkazabura ibyo njya nkukoresha. Twakataza ni mama y'Imana. Here life for here, you come dey give me wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus, blood of Jesus. See my hand dey go inside this place. This guy dey give me linear cup. See, see, I don try, I don try, I don comb am down, nothing. Oh boy, this barber don finish. Make I just soft. Siyo fatana jivo pa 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 siso rova pasara sikaratara zivo pava si tapavaranataza pivo za satayatazata. Uruzi ni rwo rusengero kandi ni rumwe urusengero. Yego rwose. Itova baradara minoza tamanito pava zitokayanana zidova pa minitoza sayasi kamenitoza yasi pava sayasi minitoza yasi pivoza pivo ma pivo pa menizo vayasi timinitovazasi tivozasi uvatananana kitopa kito peti meni toza sikaya tivozasiya umva ripo menitoza umva Imana irambwiye ngo wayalavazitopa menitoyasasi ngo ufite ibibazo byinshi vazayasika menitovaza ibigeragezo bivozayasi yo pava ndakumva mwuka yo vazasa ufite karande zo mu miryango menitovaza siyorara lolala muka muka ndakumva za pavazasi yataba. Imana irambwiye ngo wahuye n'akarengane, niyo mpamvu umusore wese ushaka kurambagiza aza none ejo pavaza yasikameni ejo ntabwo agaruka. Asira ni ukubera bagushyizeho imivumo, bagushyiraho vazayasi karande yo mu miryango. Mba rero hano niho bita kwa mushumba, bose barakizwa. Bose ngo baragira ute? Barakizwa. Mukizwe ngewe none se aka kantu ndakinjirana ra? Ntabwo bayinywa gake, sinzi ukuntu urabigenza. Humura bo. Menitozayasi uvazayasi uvati keriva jeri tovazasi. Uyu musore aje kukurambagiza bigenda gute? Murabana cyangwa ntimubana? Pivozasayasika bigenda gute? Vizoyasi urakoze mwuka nibyo. Upavadatizota urinde wowe utegeka umwuka w'Imana ukagomba kuvuga. Icara hano vizo ya sitara, nta muntu utegeka Imana ahangaha ni mu nzu y'Imana. Zivotayara zitokayara zitovapa menitozasayasiaaratoza Ntabwo ari gutya yamera. Izota umvuka Imana zito menitoraraza umvuka Imana ivugana nawe, Imana umvuka ivugana nawe wowe wowe wowe. Imana irambwiye ngo nyamara witonze Imana yakugirira neza vizozayasi ikagukiza ubwo businzi menitozayasi. Ufite umudayimoni ukomeye w'inzoga wihannye, Imana yakugirira neza ikagukiza ubusinzi. Dore bari bagiye kugutega nijoro vayazasi wasinze, barangiza bakaguca umutwe vasasi bakagukuramwo amara, barangiza kugukuramwo amara bakaza yasika bakayasasa muri kaburimbo. Ariko kuko waje gusenga va sitova wemere mukawera yakurengera akagutabara zivo yaza yasikara. Umvuka Imana ivugana nawe menitoza yasi. Imana iravuze ngo uramutse wihannye amahane yawe no gutuka umugabo vaza yasikara vivo vazasi no kumwima ibiryo vaza yasi yaza ukama sabatazasi ukamuraza hanze ukamubuza kwinjira mu Nkunze umucece cyane mu nzu y'Imana. Mwumve, mwumve. Erega washize uri Umva uko Imana ivuga, ukamugaza hanze. Imana iravuze ngo wihane ubushegabo bwawe, Imana yakurinda. Baza wari ugiye gupfusha umwana w'imfura, ariko kubera ko wemeye ukaza uzananye n'umugabo wawe, nimwihana Imana irabagira neza. Ariko irambwiye kugira ngo ibagirire neza, kugira ngo ibagirire neza, Irambwiye kugira ngo Imana ibagirire neza, nk'uko mwatanga igituro, mugatanga ituro ryishimwe, bazayaseka. Ayo mpamvu ko Imana irambwiye, umva, umva ko Imana ivuze. Imana irambwiye muri babiri mwebwe Imana irambwiye ngo, Imana irambwiye, umva ko Imana ivuze. Umva. Jesus! Sito papa sito, umva ko Imana ivuze. Irambwiye ngo umva, kugira ngo Imana ibarinde umwana w'imfura, nawe ikurinde gupfa. Wari upfuye ujya kwa muganga kubyara, inda igahita uturika, ikabasitinga, kigaturika kikamera nka baro. Imana inyeretse inda yabaye nka baro, igaturika, yamara guturika ugapfa. Ariko kuko mwaje gusenga, Imana irambwiye mutange ituro ry'ishimwe. Imana irambwiye mutange inzu cyangwa umurima kugira ngo ibagirire neza. Nimba mwanze, yamaze kurakara no kubagubanya, yabagubanya ikabahitana. Imana nta mukino igira, yagukuramo roho. Imana nta mukino ugira, no kukwica yakwica. Imana nta mukino ugira, yamaze kurakara. Ibyaha byanyu byaruzuye, byarenze inkombe. Uyu wari wo munsi wa nyuma, n'ubundi urugo rwose rwari gushya rugakongoka, mugapfana n'abana banyu. Ariko Imana irambwiye ngo muhite mutange ituro ryishya, musohoke mujye kumvikana ituro muri aho. Imana ibagirire neza, Imana ikugirire batayasi tova papa. Imana irambwiye wowe tugende mu cyumba, ikugirire neza, mukorere deliverance mu mubiri wose, mukorere deliverance mu mubiri wose. Imana ikugirire neza, igukurire imikoshi. Imana igiye kugukurira imikoshi. Tugende, Imana igukurire imikoshi. Riva sayasi tova paya viso sayasika varatara zito pavara ya menitosa menitova sayasika lala pavarara sito pavava zopava. Mwuka, ndakumva ya Mwuka wera, ibi bintu koko mbikore? Mbwire Mwuka, koko ibi bintu mbikore? Mbwira mbikore. Aya, ko bigoranye, ko bigoranye. Aya ya ya ya, hari icyo Umwuka wera ari kumbwira gukora. Mana, ntabwo nzi nimba arabyemera. Ravasa ishurira nimba abyemera. Mana yambwiye ngo mubaze nimba ibintu ngiye kugukora, kore deliverance, nimba urabyemera. Ese urabyemera? Rivozata bepivo pavazayati pavazayasi si to pavazasi. Urabyemera cyangwa ntabwo ubyemera? Ravazayasi, urabyemera? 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 Umwuka gutegeka byose ubikora. Umwuka arambwira ngo kuramo imyenda yose. Numara gukuramo imyenda yose, ujye mu buriri uryame. Mwuka, ndabikora ute vazayasika. Mwuka wera arambwiye ngo kuramo imyenda, ngukorere deliverance. Bagushyizeho imyako myinshi, bagushyiraho karande nyinshi. Urashize. Ahantu Noneho. hose shaka kugukorera deliverance, umubiri ku mubiri, amaso ku maso, umunwa ku munwa, oh, amaguru ku yandi, ahantu hose ku handi, maze Imana ikakugirira neza, ikagukuraho imikoshi. Imana ikugirire neza. Mwuka wera arambwiye ngo kuramo imyenda, kuramo imyenda, gira vuba, gira vuba tubikore. Vazayasi, gira vuba. Mwuka wera ari kuvuga ngo tubikore vuba vuba, gira vuba tubikore. Hano Hareruya! Nk'uko nabibabwiye, ijambo ry'Imana riravuga ngo mumenye ko mu minsi y'imperuka hazaba ibihe bigoye kandi birushya. aho abantu bazaba bikunda, abandi bakunda impiya, abandi bakunda ibibanezeza, abandi bashaka kumva ibihwanye n'amarari yabo. Ibi mwabonye twakinnye muri filime, mumenye yuko bibaho, aho abapasiteri ndetse n'abahanuzi b'ibinyoma babwira abakobwa ngo barabakorera deliverance, ngo barihe imyaku, bakabajyana bakabasambanya. Ibi bintu twakinnye ntabwo ari ibya nyabyo, ariko ni ibintu abantu bakunda gukoresha. Ndagira nkubwire wowe mutegarugori, nawe mukobwa unkurikiye, umuntu wese uzumva akubwira ngo aragukuraho imyaku yakujyanye mu cyumba, uzamenye ko uwo muntu arimo abadayimoni. Ntuzigere wemera. Amaraso ya Yesu arahagije ngo adukureho imikoshi ndetse n'imyaku. Ibi bintu mubonye bibabera isomo, mwakire neza ijambo ry'Imana.